Ni ku isaha tatu n'iminota 45 z'igitondo ndi ku biro by'umurenge wa Kimisagara muri nyakatsi zihagaragara cyangwa se pasiparume hagaramye umwana w'umusore bigaragara ko ari mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko ugereranyije agerageje kweguka mu ntege nke z'umwuka muke n'imbaraga nke atubwiye ko yitwa Mutsinzi Albert avuga ko yaje gukubitirwa hazwi nko kwa Gandarari ubwo yari agiye mu bwiherero ngo akaza kubura amafaranga igiceri cy'ijana cyo kwishyura. No, te voy a decir que no me como tú, a este pagando. ¿Pagando? Me dio un poco de chura, yo me embarré a sentir a Jesús, ya que estás a la mujer, cuando no me van a ver, me voy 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 a ver, me aya na mbeshe na kindi banyambwi uko ba monda wenyine gutyo ejo ngo ukuse yitwa ni no sa ubwo twaganiraga yararindiriye kwakirwa n'abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha ribo kugira ngo abe yabasha guhabwa ubutabera ibi nibyo byatumye twerekeza ahazwi nko kwa Gandarari mu gasantere ka Nyabugogo umwe mu bakora ku bwiherero adutangariza ko atigeze abona uyu musore akubitwa. Bamwe mu basore bakorera Nyabugogo umunsi ku wundi bashakira imibereho ahazwi kwa Gandarari bashimangira ko uyu Mutsinzi Albert koko yagiye mu bwiherero akaza kubura igiceri cy'ijana bakamusunika akesi impanga hasi aricyo cyamukomerekeje ngo ariko nanone byatewe n'isindwe ntabwo yakubiswe ahubwo yari yanyweye urwagwa iba ngombwa ko ahubwo we ashaka gutoroka ngo yirukanke bamwambura ikintu yari afite ni ngombwa ahise aza kukuregera avuga ngo bamukubise ntabwo yakubise gukomereka gusa kuba yanakomerekeye n'ahandi akaza hariya kubera ko ariwe avuga ko yari yinjiye muri tuwarete ariko arasiwe yakubita ikibazo cyo gukubitwa kwiwe yanyweye inzoga ntiyikore mu mufuka abo ikibazo cy'ijana ntabwo cyari ikibazo uwo bamusunitse yikubita ku kibambasi ikubita ku kibambasi niyo mpamvu yiwe mbese ari kure guhora ikibazo yageze kandi yakomeretse gukomereka nawe wakitura hasi ukakabara niyo nzi inkuru wa buri munsi ariko bivuga ko yahirimye yikubita ku kibambasi ku businzi inzoga yatunywanaga ari nziza ntabwo ari nziza ndi mu mubazo yego ngo yego wagezeyo pasiwe ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara Bwana Kalisa Jean Soveri avuga ko abagize uruhare mu gukomeretsa uyu musore kuri ubu batangiye gukurikiranwa. Ngewe icyo tugomba no kubwira abantu batwumva bose ni uko nta muntu wemerewe gukubita undi iyo umuntu adashoboye kwishyura umuregera inzego z'ubuyobozi zihari bakabafasha ariko nta muntu wemerewe gukubita undi ari nayo mpamvu banahamagajwe kugira ngo banakurikira muri inzego zibishinzwe. Icyifuzo cy'abakorera muri aka gasantere ka Nyabugogo cyane cyane abagana utubari basaba ko ba nyiri utubari bazajya bagira uruhare mu kwishyura ubwiherero aho kugira ngo abakiriya babagannye bakubitwe mu gihe babuze amafaranga yo kwishyura ubu bwiherero. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi. N'abaturage bo mu karere ka Rubavu basaba ubuyobozi ko ngo bwafasha kujya abona udukingizo ku buryo buboroheye ngo kuko iyo bamaze kugisambaza bagira ubushyuhe. Udusambaza tukiva mu Kivu nyine dutera ubushyuhe ubwo ni ukuvuga ko bariya abantu baba hariya ku Kivu ni ukubongerera bakagira udukingirizo kuko umubiri ni ikindi kintu umubiri ufatwa ku buryo butateganijwe hakabaho udukingirizo hagakorwa na sensibilisation nyinshi kugira ngo bashobore nabo kwirinda iyo bomotse kenshi cyane navuga barara mu Kivu barubisambaza iyo bomotse mu gitondo bateka isambaza bakajya kandi isambaza isosi isambaza itera ubushyuhe
Eh, none ubwo ni kuvuga ngo nabo hari kibazo bajya bagira kubera ko rya jambo urubyiruko muri iki gihe bakoresha ngo nta myaka ijana. Kiriya ni ikintu kigomba gushyirwamo imbaraga ririya jambo rikavaho kubera ko abantu barihebye. Kandi ubuzima burakomeje. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo ababyeyi bahangayikishwa no kubona abana babo bavuye mu rugo ngo nta dukingirizo bitwaje. Kuba bagendana udukingirizo ni byiza kurushaho, kuko nk'abakora umwuga w'uburaya barawukora, ko hari abantu benshi badakoresha agakingirizo. Iyo adakoresha agakingirizo ni ukuvuga ngo abagiye gukwira ku isi, birashoboka ko ashobora guhura n'undi muntu naho ubana na virusi itera SIDA. Ariko ni ikibazo gikomeye kubera ko amavirusi ntabwo twese tuyahuje. Nakubwiye ko baturusha ibintu kubera amatelefone yateye. Murabona haje amatelefone muri iki gihe, baturusha abakuze, baturusha byinshi babona ku matelefone, bakajya kubya aplika, noneho ugasanga babikora n'abandi bantu bakuru bashobora kuba bafite virusi itera SIDA, cyangwa se urubyiruko rwabo rwabona rwo, kuko hari abagiye bavukana izo virusi ugasanga nabo bakundana gutyo kandi icyorezo kigihari. Bakomeza bavuga ko ngo mu rwego rwo guhangana na virusi itera SIDA hagakwiye kuba ubukangurambaga buhoraho. Ubukangurambaga nibwo bw'ingenzi, n'abagize ingorane zo kuba baranduye virusi itera SIDA bagatanga ubuhamya, bakabaha ko bibaho bigoranye guhora ku kinini cya buri munsi kuzageza uvuye mu mubiri, nabyo ntabwo ari ibintu byoroshye. Hakagombye kuboneka udukingirizo kugira ngo yenda tujye dufasha abantu, hanyuma n'inyigisho nyinshi kugira ngo dushobore gukangurira abantu ububi bwa virusi itera SIDA. Hanjye ntangira imiti, natangiye imiti mfite abasirikare 81, nagendaga muhwa n'umuyaga. Uyu munsi wa none urabona biragaragara, uyu munsi wa none mfite abasirikare bagera kuri 380 kandi bafite imbaraga. Uwo mukakibi Perusi uhagarariye abarwayi virusi itera SIDA mu karere ka Rubavu avuga ko ngo bahangayikishijwe n'uko ishobora gukomeza kwiyongera. Dufite ingorane nyinshi zo kwandura no kwanduza, kubera ko umupaka wacu wegeranye na Goma, kandi Goma ntibakunda kugira ute nta miti iyo urebye n'umutekano mu cyuriyo ntabwo watuma babona imiti nk'iyo u Rwanda dufite. Nanone kandi itangazamakuru riganira na CSP Dr. Tuganiye Soresti, umuyobozi w'ibitaro bya Gisenyi, yarisubije muri aya magambo agira ati: ariko igihe duteye ubwoba ahubwo n'ibyo imyitwarire tubona hanze ahangaha mu rubyiruko ari nayo yavamo n'intandaro yo kwandura. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko bamaze kwandura virusi itera SIDA bagakwiye guharanira kudakomeza kuyikwirakwiza ngo kandi n'abatarandura bakarushaho gukomeza kwifata. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Ibigori mu Rwanda ni kimwe mu bihingwa byashyizwe imbere muri gahunda y'imbaturabukungu mu buhinzi. Kugira ngo umusaruro wabyo ube mwinshi ku buso buto dufite, ni ngombwa ko abahinzi bita ku mihingire ya kijyambere, ariyo kumenya ubutaka ibigori biterwaho, uko bafumbira umurima w'ibigori, imbuto y'ibigori ikwiye guterwa, uko batera ibigori, kubagara no kumenera, kwicira no gusukira, uko bafumbiza ifumbire ya ire, uko barwanya indwara y'ibyonnyi by'ibigori, uko basarura ibigori, guhungura ndetse no guhunika. Bamwe mu Banyarwanda bavuga ko batangiye guhinga ibigori mu mwaka wa 2018, aribwo batangiye kubihinga mu buryo bwa kijyambere. Kera twahingaga mu kajagari, ubwo twajyaga guhinga tugatera ibigori bimwe twaraminshaga, ubundi tugatera umwobo ku wundi tugatera nta fumbire, n'ubonye ifumbire yanarishyiramo ariko ugasanga ni ikigori kuri 20 cm x 20 cm. hanyuma nubwo wanabifumbiye ugasanga biratukura cyangwa se bikaryana, ugasanga nta kigori na kimwe ukuyemo, ugasanga ni ubuntu bw'ubutegire butoya. Ntangira guhinga bisanzwe, nanjye nkora mu buryo bw'ubwenge bwanjye, nubatse urwanjye ndazamuka kugeza icyo gihe. Ariko ubuhinzi bwa kajagari tugera igihe tubuvamo, twinjira muri koperative ya Koporori Ntende. Tumaze kugera muri Koporori Ntende twamenyemo ubundi bwenge tutari dufite, bitewe n'amahugurwa y'abagoronome babashije kugenda batugezaho ya buri gihe. Uko bigenda bigaragara, abahinzi bamaze kugenda bahugurwa mu buryo burambuye, ariko bavuga ko bituma bahindura ubuzima bwabo umunsi ku munsi. Ariko ubu tuvugana maje kugera ku bintu byinshi.
naguze imirima ibiri mu gishanga yindi none yo guhinga ibigori mbivanye muri bwa buhinzi bw'ibigori naguze umurima w'igasozi nawo nawukesheje ubwo buhinzi n'amatungo mu rugo mfite yose na byose mbikesha iki mbikesha ubwo buhinzi bw'ibyo bigori nubwo ibikomeza kwishimirwa n'aba bahinzi ariko ahatari hake mu gihugu usanga umusaruro w'ibigori yaba ku mazu mu bwanikiro ndetse n'ahandi ari mwinshi ugasanga bahuriza ku kibazo cy'uko umusaruro wabo igiciro ugurwaho ukiri hasi ariho bahera basaba ko batekerezwaho ubutaha hagashyirwaho ibiciro harebwe ku mvune z'umuhinzi njyewe umukuru w'igihugu ngize amahirwe tugahura icya mbere nabanza kumushimira ukuntu atuyoboye neza nkabona kumusaba nti rwose kubera ko umutekano hari igiciro cy'ibigori uwacyongeraho amafaranga yenda nubwo byaba ari 300 kilo kubera ko ubuhinzi bw'ibigori nabwo ndabona wabuzamura kuko umuceri wo ndabona rwose amafaranga baduhaye na rwose aradushimishije kwihaza mu biribwa nibyo gahunda ya leta irimo kugenda ishyira imbere mu guhangana n'ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa mu baturage ariyo mpamvu mu karere ka Gatsibo ibishanga bitunganyije ngo bigiye kongerwa bityo ubuhinzi bukiyongera biragarukwaho na Sekanyange Jean Leonard umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ibishanga bitunganyije mu karere kacu ntago ari bikiya ni byinshi ariko nibanze kuri bitatu bihingwamo umuceri harimo igishanga cya Kanyomba gikorerwamo na cooperative Colimac harimo cya Ntende gikoreshwa n'ino cooperative ya Koporori Ntende hari n'icyarwangingo gikoreshwa na cooperative y'umwe Gatsibo ni cooperative zirimo umuceri ariko hakaba n'ibindi bishanga byatunganyijwe neza birimo anima cooperative ahinga ibigori na soya n'ibishyimbo hari cya Kopcuma hari kirana muri Rugarama hari cya Remera Kaporori hari n'ibindi bishanga birya no hino rero mwibaza bamutse nta yindi gahunda ihari yo gutunganya ibindi bishanga mu karere kacu gahunda irahari kubera ko dufite ibindi bishanga binini kandi bikeneye kuba byatunganywa kugira ngo nabyo byazwe umusaruro abaturage babone akazi ariko n'ibihingwa bahinzemo bibe byavamo umusaruro udufasha gutunga abaturage bacu abahinga ibigori mu karere ka Gatsibo kimwe n'ahandi mu Rwanda usanga hanini bagaragaza ko igiciro cy'ibigori ku isoko kiba kititaweho ugereranyije n'ikiba cyashyizweho na leta nyamara umuhinzi ubaza ibyo atakaza ku kiro ugasanga biba biri hejuru kuruta ibyo ahabwa yewe kuri ubu bakaba banasaba ko hakongerwa ubukangurambaga ku bijyanye no kubika umusaruro wabo kugira ngo nabo ubwabo bajye babasha kubikira by'igihe kirekire utangiritse BTN TV mu karere ka Gatsibo Narimana Ndaje Jean Paul.